Impamvu y'ururimi rw'Igiswahili cyane cyane, murabyibuka ko inama y'abakuru b'ibihugu ku rwego rwa Afurika, ubwo ni African Union, yemeje ko Igiswahili ari ururimi rwa Afurika kubera ko nirwo ruhuza abantu benshi muri Afurika. Murabizi ko inama nyinshi n'ahantu henshi tugiye tuvuga Icyongereza, tuvuga Igifaransa, izo ndimi zose ni indimi z'amahanga, ariko ururimi rw'Abanyafurika rushobora guhuza abantu benshi ni Igiswahili. Ubwo ni ku rwego rwa Afurika. Nanone muri 2016 abakuru b'ibihugu bo muri Afurika y'Iburasirazuba, ariyo East African Community, nanone bemeje nanone ko ari ururimi rukoreshwa muri ibi bihugu bya East Africa. Murabyibuka ko u Rwanda muri 2017 niho u Rwanda noneho rwemeje Igiswahili nk'ururimi rwa kane rukoreshwa mu gihugu, official, twemerewe gukoresha Igifaransa, Ikinyarwanda, Icyongereza, ariko n'Igiswahili. Urumva rero ni ururimi ruhabwa amahirwe menshi ku rwego rwa Afurika nk'ururimi rushobora guhuza abantu bose, yaba muri Afurika y'Iburasirazuba, ariko mwibuke ko na SADC, ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Epfo, ibihugu biri mu majyepfo ya Afurika, nabo burya bakoresha Igiswahili muri SADC. Urumva rero ni iyo mpamvu, kandi ni nayo mpamvu u Rwanda rwakiriye uyu munsi mukuru uyu munsi hano i Kigali. Murabizi ko mu Rwanda ururimi dukoresha mu mashuri twigisha ni Icyongereza, ariko tukaba dufite n'Ikinyarwanda nk'ururimi rwacu gakondo. Urumva rero dushyiramo imbaraga muri izo ndimi zombi, ariko Igiswahili gihera mu mashuri yisumbuye. Amashuri yisumbuye, icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye, abana bose biga ururimi rw'Igiswahili, ariko none iyo bageze mu cyiciro cya kabiri cy'amashuri yisumbuye, ubwo ni mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu, bahitamo nk'uko ushobora guhitamo ishami rya siyanse cyangwa se ubumenyamuntu, hari n'abahitamo indimi. Iyo uhisemo indimi rero ku rwego rwo muri segonderi cyangwa se amashuri yisumbuye icyiciro cya kabiri, bo noneho bajya mu muzi kwiga Igiswahili nyacyo, bagakomeza kukiga. Urumva rero mu mashuri yacu navuga matoya, amashuri abanza, aho nta Giswahili gihari, ariko iyo bazamutse bagere mu mashuri, iyo bageze mu mashuri yisumbuye batangira kwiga Igiswahili. Ariko si mu mashuri gusa, hashyizweho imbaraga nyinshi kugira ngo no mu bucuruzi abantu noneho bashobore kwiga ururimi rw'Igiswahili. Ibyo tubifashwamo nanone n'iriya komisiyo y'Igiswahili yo kuri uru rwego turiho. Bagenda badufasha. Murabizi ko hari abacuruzi benshi bavana ibicuruzwa byabo Dar es Salaam, abandi Mombasa. Tugenda tureba ahantu hose kugira ngo badufashe. Mwabonye abanyeshuri ba kaminuza hano barakivuga Igiswahili neza kandi batakivukiyemo. Ni ukuvuga ngo ni ukubera ko bakigishwa, kandi ubu ngubu barabibonamo amahirwe cyane.